Mbyukuri nasanze kubera intumwa kuje banke ariyo yambera amahirwe n'uburyo bwo kwiteza imbere byoroshye. Ubundi mbere nari umu agent wa MTN ariko nza kuba umu agent wa kuje banke yari ibintu bimfasha rero kuba amafaranga nabonaga muri agency imwe yariyongeye. Rero tugendane ivuze ikintu kinini cyane no kuba agency kuko hari ibihembo duteganyirijwe harimo amateleviziyo, ama smartphones, amafaranga ndetse n'ama laptop. Rero bizwi neza ko umu agent zitwara neza mu gufungura account nyinshi, kubitsa, kubikuriza abakiriya be neza ndetse benshi hari ibyo bihembo biramutegereje. Kandi nanjye nizera ko nitwara neza bimwe muri byo ari ibyanjye. Agency ni akazi keza, ni business ndetse ni akazi kagendanwa. Uba wakora uri aho ubarizwa cyangwa se utari n'aho ubarizwa. Ni service mobile. Rero icyo nashikaza umuntu wese ni uko nutarabigerageza abigerageza akagana Koje Bank agakorana nayo, biroroshye kandi birashoboka, simple and possible. Rero turimo gushikariza abakiriya n'abatari abakiriya ba Koje Bank kwegera bakafungura konti, bakabitsa ndetse no kohereza cyangwa kwakira amafaranga, kuko ushobora kubikora umukiriya wa Koje Bank cyangwa utari we, kandi ku giciro kiri hasi ugereranyije n'ubundi buryo busanzwe bari mu koherezanya amafaranga. Ubwo rero turi kubashishikariza kugira ngo babagane, wishyure amafaranga y'ishuri, wishyure n'izindi serivisi harimo abonoma ya televiziyo kugira ngo ubashe kubona serivisi nziza mu gihe ishami rya Koje Bank ryaba ari kure yawe cyangwa rifunze. Ariko none no ku ntumwa za Koje Bank arizo abajenti tukubwira ngo muze tugendane muri ubukangurambaga aho uzafungura konti nyinshi, uzabasha gutanga serivisi zitandukanye za banki, kubitsa, kubikuza, azagira amahirwe gutsindira ibihembo byinshi bitandukanye birimo amafaranga, birimo ibikoresho bakoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Nibabegere rero babahe serivisi zitandukanye kuko ni abafatanyabikorwa tuba twarahisemo twizeye kuko baba bafite serivisi nziza.